zaburi nshya twongere turamukanye mu izina rya Yesu. Reka dusome ijambo ry'Imana riri mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka igice cya mbere. Turasomaho umurongo wa 50. Tuhere kuri 49. Biri Bibiliya jambo ry'Imana ikinyarwanda cy'iki gihe haranditse ngo ushobora byose yankoreye ibitangaje koko ni umuziranenge agirira impuhwe abamwubaha uko ibihe biha ibindi. Yarambuye ukuboko akora iby'imbaraga atatanije abirasi hananduye abakomeye abanyaga ubutegetsi yakujije aboroheje abashonje yabahagije ibyiza abakungahaye abasezerera amaramasa. Yagobotse umugaragu we Isirayeli yagiriye impuhwe. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Abambonye ari ubwa mbere muri iri teraniro nabwo ni bande? Hari umbonye ari ubwa mbere? Imana iguhe imigisha. Nitwa Cabugufi, ndi Imana Emmanuel wacu ni Burengerazuba mu karere ka Rubavu. Ntuye no mu murenge wa Rubavu, ndi umukiritso mu mudugudu wa Kiroje muri paruwasi ya Gisa kandi ndubatse. Mfite abana n'umudamu, Imana yacu ni ishimwe. Birumvikana kuba mfite intege nke z'umubiri ariko Yesu wanjye ntabwo ananiwe. Imana ishimwe. Nshimye Imana rero muri iki gitondo kuko ari umugiraneza wabarinze nanjye akandinda, nimumwongere icyubahiro. Muri iri jambo dusanzemo ijambo ryiza cyane rikomeye rivuze ngo ushobora byose yankoreye ibitangaza. Muri ibi bitangaza uwacu yamaze no gushima igitangaza gikomeye ejo Imana yamukoreye. Ni nuko buri wese ku mutima we afite icyo Imana yakoze. Imana ishimwe. Muri uku kuboko kwiza kw'Imana mfitemo byinshi navuga. Muri 96 hari mu kwezi kwa kabiri nafashe urugendo nza kubwiriza ku mupaka uhuza Uganda na Congo ahitwa Ibunagana. Mpageze imvura nyinshi iragwa intera kuyoba, ndenga umupaka niyugamira muri Uganda nzi ko nugamye muri Congo. Mpavuye mpura n'abasirikare tuvuganye numva ntabwo bavuga igiswahili cyane, baranjyana bangeze aho bari mbona ngeze muri defense yabo bambaza iyo mva niyonjya ndababwira biranga mbona batangiye kunkubita. Mu mwanya umwe numva nshaka no kwirwanirira ariko numva ijwi ry'Imana ryongorera irambwira ngo imigambi ngezemo ntabwo ari Imana yantumye, ko yantumye kuyivugira ntabwo yantumye kurwana. Numva nshitse intege, hanyuma muri uko gucika intege baramboha bamboha amaboko bamboha amaguru, noneho banshyira ahantu mpamara iminsi ibiri ndi mu ndake. Baraza bankuramwo ngira umugisha bambohora ingoyi
bayinkura mu maboko ariko kugarura ukuboko aho bari bakuboheye birangora kubera ko bari bambushye cyane bimeze ukuntu hanyuma nicara aho ngaho nsa n'ugize isereri ngo igihumure mu mwanya mutoya badufatana n'abo twari kumwe bandi bari bazanye aho batwuriza imodoka baratujyana baturenze umupaka turenga Kisoro turenga Kabare turenga Rubare turi hafi kugera Ntungamo hagati ya Rubare na Ntungamo badukatisha undi muhanda batujyana iyo kure tugera ahantu ngo ni ku nyanja tuhageze tuhasanga n'ikigo cyabo cya gisirikare baravuga rero ngo shoferi utuzanye ngo napakurura ibyo apakiye ndi kubabwira ukuboko kw'Imana baratumanura rero kumwe ibeni pakurura ibyipakiye murabyumva amabuye cyangwa inkwi bavuye gusenya baratubenura ko nguko mu kuri kwa kutubenura abantu bagome tuwasanze ufite umuhini ufite ibuye aho yahuranije nyine bikaba bityo hapfa n'abantu abo bantu bamaze gupfa Yesu kwa kuboko kwiza kw'Imana dusomye hano kubana nanjye noneho njyewe ntabwo naguye uko abandi baguye ahubwo byabaye ngombwa ndahubuka ngo mpagaze mu kugwa mpagaze babandi ntibatekereje wenda ko hari ukuboko kw'Imana kwabigenza gutyo bumvise ko hari ikindi kitumye namanuka ntyo baranyitondera baza bitonze bambaza amakuru uko biri kandi nkumva sinshoboye kubasubiza barambwira ngo ninkuremo ipantaro nari nambaye mu ikabutura rero nari nambaye abo twaganiriye nababwiye ko nigeze gukoraho mu mirimo y'ingufu ya gisirikare noneho basatse mu ikabutura yarimwo ndende nari nambaye basangamwo amafaranga y'amanyarwanda y'icyo gihe n'amadolari hagati yayo harimo agakarita ka gisirikare noneho ngira ingorane ziruta izabakubiswe cyangwa bapfuye ubwo nyine narakubiswe ubuzima numva bumvuyemo ariko Imana imba hafi kwa kuboko kwiza kw'Imana kubana nanjye ndagenda rero aho barangirije kudukubita baradufata baratuzamura badushyira mu makontineri umwe mu makontineri duhuriramo n'ubuzima butigeze kubaho buryo umuntu muri kamere ye nasanze umuntu ari umuntu icyiza kiri mu muntu nuko yaba afite Kristo mu mutima we kandi n'umutima utagira uburyarya naho umuntu mubanye none ari byiza ariko ejo bikaba bibi Imana idutabare sinzi urwego nabinyuzamo ariko umuntu ni umuntu Yesu ashimwe muri ubu bumuntu ushakana n'umugore iyo muri kiriya bajene bari muri sheri shushu ugasanga ni ibintu biraryoshye ariko ejo iyo byahindutse ugasanga ubuzima bwanze ugasanga ahari sheri bamwe baratukana umwe ngo atangiye kubwira uwari sheri ye ngo nimbwa undi atangira kubwira uwari shushu we ngo ni mbwakazi ugasanga ibintu ni danje umuntu nasanze ari umuntu ikintu nabonye rero gikomeye cyane ni mu mugani w'ikinyarwanda uvuga ngo umuntu muzima mubi arutwa n'umuzimu umuntu muzima mubi arutwa n'umuzimu Imana idutabare iki kinyarwanda mwacyumvise ariko ndumva muri iki gitondo ko nge numva mfite ubushuye nkabona mwe murakonje ndi kubabwira ngo umuntu muzima mubi arutwa birumvikanye kandi nukuri umuntu muzima mubi uyu munsi reka nkubwire iyo Satani yagabye ibitero muri yambaza rimwe numvise ngo mufite amateraniro ya zone yitwa nde zone yitwa Nyanza rero iyo wagabweho ibitero uhitubwira abo muri zone Nyanza ugahita uhamagara kuri telefone uti natewe dayimoni Satani yaje reka ntiyareba bakagufasha gusenga
ugahamagara n'izindi cyuti n'abavandimwe mugasenga mugakubita umuzimu ubwo byananirana mukajya mu cyumba mugafata umwanya cyangwa mukajya mu butayi mugakubita umuzimu umuzimu agatorongera cyakora wenda gasiga vuza ijambo ngo nguteze ikindi gihe ariko uko biri kose bicogoye ariko umuntu muzima mubi muturanye mubana nigeze numva umugabo wazengereje umugore aramubwira ntambutse ku rugo rwabo avuga ngo arijya ngo amubwira ikinyarwanda gikomeye nta nubwo nari nkizi nuko nagiye mbibaza n'abandi bantu aramubwira ngo ariko ubundi ngo uzumenya ngo uzumenya igituma ngo indaba yimenera kurwara ngo kwa kundi indaba yimenera kurwara ngo uzukunda indaba yimenera kurwara kubera yari yaramuzengereje yaramubereye ikintu kandi bafite amafaranga ntacyo babuze bataha mu nzu nziza irimo ibintu byose ariko aramubwira ngo uko kumuzonga ngo ni nko kumenera indahehe kurwara kubera ko ni umuntu ni muzima ariko ni mubi Imana idutabare Amen. Umuntu muzima mubi rero arutwa n'umuzima arakuzonga nibyo witekeye ntubirye arakuzonga mana yo mwijuru kandi ugasanga ntimwigeze muvuka no mu mudugudu umwe arakuzonga aho ugeze ugasanga reka data byagera mu idini ibyo ugasanga nakarusho mbega umuntu muzima mubi Imana iturinde abantu bazima babi mu izina ryande rya Yesu hanyuma twikomereze rero mu ijambo narindiho mbampuye n'abantu bazima babi badushize muri kontineri tubabariyemo turazonzwe muri kontineri turasakuza tuti nyaboneka ubushuye ni bwinshi kubyigana ntiwabona uko wicara ntiwabona uko uryamisha n'umusaya duhora muri muzunga yo guhagarara gusa turavuga nyabone nimutubabarire byibuze mukingura akadirisha twumva akayaga gato baragiye bakinguye ikidirisha tuti wenda baratwumviye n'impuhwe baragenda bafashe bitiyo umwe yurira ikigunguru abari hasi bakayoza bya bitiyo bakabiyoreraho umuriro bagahereza uri hejuru ubwo nguwo nguwo uri hejuru na cya gitiyo tukumva tumennye mu muriro ngo ubwo ngo ni mu kimbo cy'umuyaga duhaye ngo ni umuyaga duhaye mbona ukuboko kwiza kw'Imana Imana irandinda muri ubwo buzima bwose bubi abandi bakahapfira ubwo bushe nta muganga nta cyomoro turi bubone wenda ngo dushyireho reka tubane ubwo bushe muri uku kuboko kw'imoso nabwiye abo twaganiriye ngo bwari ubushye abo duturanye dusengana muri rugerero benshi bo baranabizi maze Imana birahandokoreye ikindi gihe baradusohora badukura baraza bare mu rwego twari mu gikontineri kiri hejuru y'ikindi bare mu rwego rero turamanuka tugeze hasi batwicaza aho hasi mu kintuza cyari aho ngaho barangije baratubwira ngo ngo imodoka zica zituza ni ibyo kurya ngo ikiraro ngo iteme ngo ryaracitse ngo nitujye kubaka ikiraro turagiye rero twibwira ngo ni ikiraro naho ni toritire dore umubabaro utarigeze kubaho baraturyamisha hasi ugapoza nyine ugashyira amaboko hasi amaguru kayashyira mu bitugu bya mugenzi wawe uri inyuma uko kugenda twereranyeho bagahita bimajina nyine kubwo ari ikiraro twubatse bagafata ibipira bagafata ibijerekani bakabinyuza bakabimenaho akayesanse kugira ngo birungure neza maze bakaba barabifatishije bagashyiraho ikibiriti kwa kundi biba biri gushonga rero bakabitunyuza hejuru ngo ubwo ngo ibyo kurya ngo turariye ngo ubwo ngo icyo nyine ngo iyo ni imodoka ngo yarije uwo mubabaro munyuramo ariko Imana yari ifite uko izabigenza kwa kuboko kwiza kw'Imana kubana nanjye Imana ishimwe igihe kigeze rero turaho dusubira umwo ngiye kubona ntanu hari umuhungu twabanaga yari umunywi w'itabi ryari ryaramurenze bakadukubita nubwo bagiye kutumugaza wagasaba itabi ati nubwo mutwishe munyihera itabi ubwo bakamuha itabi rimwe rampamagara atariko muroko timurokore ndetse ampamagara inshuro nyinshi nanga no kumwitaba mukanya gatuye ntariko wasaze umeze ute wambwiye ibyo uravuga
arambwira ngo hari umuntu urota kumanwa nabwira si byo urimo wowe ni ibiki ati oya nubwo uri kunshaha ati ndarose ati ndose uri mu bantu benshi cyane ukababwira ibyatubayeho ati kandi nkabona n'abanyarwanda n'abandi benshi bari kumva amakuru yawe ukababwira ibyatubayeho wowe waragiye ariko twe twarapfuye twarashize ndamubwira nuvuze ngo iki numva ntacyo bimubwiye ndamubaza none ko wahoze umpamagara wowe umbwiye ngo iki kera umutima waciye kera burya Imana ifite ibihe ivuganamo n'uwo yaremye byinshi ahubwo nuko abantu batumva bafite amatwi ntibumve bakagira amaso ntibabone ariko burya Imana ivugana n'abo yaremye none ibyo byose byari ku ibanga ry'iby'Imana yari yaravuganye nanjye ariko njye ntakibyibuka ndagiye rero rimwe turi ahantu abasirikare twari dufunganye babiri kuko byageze igihe tuva muri icyo gikontineri tubona imodoka kwa kundi bari kutugenza gutyo tudapfuye bashaka ukuntu n'ibikontineri barabimenaho esansi cyane kugira ngo badutwikiremo bamaze kubimenaho esansi ikidirisha cy'ikontineri twari turimo cyo kiraturika twibwiraga ngo ni igisasu banazemwo ngo wenda dupfe dushire naho ryari irembo ryo kugira ngo abimana iramburiye ukuboko bavemo turasimbuka tuvamwo turi abantu munani ariko abadashoboye bahiriyemo none uko twari aho hasi hahinguka imodoka y'abayobozi ihahingutse babura ibyo bari busobanure ariko nyine urabyumva muri Uganda umuntu akubesheye cyangwa se ari ukuri ari icyaha bakugizeho n'udakizwa n'amaguru ni ingorane urahura nazo baragutwika ku manywa izuba riva kandi na polisi hari waza kubona ukamva polisi ngo batwitse umuntu ubwo bari bari gufasha polisi ibiri mu Uganda byanteye ubwoba ngo rero imbambayaho baraje tugiye muri icyo kizu cy'igikontineri twari kumwe n'abasirikare bane b'Abaganda bafungiwemo nabo bo bajyaga hanze rimwe na rimwe bari kusangira na bagenzi babitabi cyangwa se n'ibindi bari kuganiraho bagarutse mu nzu barambwira ngo basanze bamvuzeho ikijambo kibi ngo bari bunyice nabi barambwira bati urupfu uri bupfe rero ruteye ubwoba ntabwo turemera kuzapfa urwo rupfu n'ukuntu twabanye baryaga ari uko mbanje kurya banywaga ari uko mbanje kunywa nabanye nabo ukagira ngo ni abavandimwe nyine bavukana ariko bageze aho bumva ayo makuru y'uko ndi bupfurupfurubi barambwira bati rero turagira ukuntu dukubita izi mabuso n'izisakuza cyane turavuga ko ibyo twihagarikamo byuzuye niba abye nako tujya kumena umwanda ni wowe urajya hanze nugera hanze wikora ukuntu bishoboka byose wakwigaragambya kukurinze wenda umukubite n'icyo kintu urabujyanye cy'umwanda nababara ahindukira kurase ariko udapfuyugura ubupfe nanjye numva nemeye iyo nama amaze kuyishyira mu mutima ntabwo nzi uko bwakeye nabonye koko uko twabigambire mbona numva karabaye nko muri aya masaha imbere gatoya bati ngaho tugende ni wowe byemeye ngaho fata bya bintu ujye kumena umwanda mfata rero icyo kintu njya kumena umwanda imba ndagiye ngeze hanze amaso ananirwa kureba nkabona ntabwo nshoboye kureba bijyanye n'igihe mariye mu nzu narambura ukuguru nkumva nabwo ntabwo mbishoboye n'imbavu bari barazikubise cyane nkumva wapi ni kugenda no gusohora umwuka ntabishoboye ndagenda cyakora ngira umugisha ndihangana mbasha kugera aho ndamena wa mwana mpageze ndawumena nkumenye biranuka binutse barambwira ngo ninshira ibyo bindaho ngo njyewe ngaruke ndagaruka nibuka ko bangiriye inama ngo niruke narambura ukuguru nkumva ntabwo mbishoboye uko ngiye nabitekereza ngo wenda ndagenda nibuka nasubiye mu gihome muri mabuso ngeze umwe muri mabuso babasirikare nabo bandeba ijisho ribi baratangira barankubita bati wacyo nazi we twakugiriye inama ntiwayumva none uragarutse bazasanga uri mayiti ngo ubwo bazasanga ndi intumbi
ubwo barankubise rero nabo ndavuga si kweri ndabigenza nta kuvuga ngo Yesu kuvuga ngo mana reka da byari byaragendanye n'igihe cyabyo ubwo bigira igihe mu kanya gato rero mbonye bibaye bityo mba barambwiye ngo nisohokane ikindi ngo njye kumena umwanda ngo noneho ngo kandi ningaruka ngo ndaba mbona nabuko bari ndagenda rero cya kintu ndagiteruye mu ngorane mu mubabaro ndagenda ariko reka data narababwiye ngo utaranirwa garamye rata agira ngo ijuru riri hafi mwitonde muri ibi bintu Imana yarambuye ukuboko kwiza kwayo ku muntu yaremye mujye mwihangana rero uko yakuramburiye ukuboko byibuke birushaho gutuma ushima n'Imana kuko iwacu ntabwo ari uko mbazanyemo wendi bikabyo iwacu buriya mu bintu nkora cyane uko Imana yanshigikiye ikintu nkora kinini mu itorero ni amashimwe kandi mafite ishimwe rifatika umudugudu urabizi ngomba gukora ibishoboka byose wenda amashimwe akaruta indi mirimo nkora nshingiye ku by'Imana yankoreye ubwo rero mba ndagiye mu kugera hanze babasirikare barambwira ngo ngibyo bintu ngo ntubimene hariya ngo ugende ngo ubimene ngo iriya ngo ibyo bintu biranuka bizatera abantu indwara ubwo nanjye nkomezanya na cya kintu ngenda ngiye iriya ngenda iriya rata ngenda iriya iriya hari ikintu Imana idutabare mu kugenda isodoka ngiye iriya na indukiza amaso inyuma nkabona babasirikare bandinze bari kumwitara nanjye ngakomeza amagiriya Imana idutabare reka mbabwire iriya hari kuza hari ikintu yewe
umugabo arasohoka nanjye musohokaho ngeze imbere ndamubaza narinzi kubaza gusuhuza kugusaba mu ruganda nari narabyigiye umwe muri mabuso mbona imana iramunteje abara ndamubaza none inzira zanjye zibunye naka niyiye ati ndaje afata ibitabo akiri imbere ngo agiye kumberekeza tugeriwe ati cara nanga kwicara ntimberekeza mukanya gato hari ijambo yambwiye sinaryumva ndisimvuga uruganda ntabwo nduzi bujya napaga kukubaza atuvuga iki ntinumva igiswahili nkumva igifaransa ariko mvuga ikinyarwanda ati vuga urunyarwanda nanjye ndaruzi ndinone ko ndashaka kuhagarara hano wambabariye ubwo hakiri kare ukamerekeza ukanyereka inzira ati shitse umutima mu nda ati nanjye ugende umpesheje umugisha abampereje imineke na voka ati cara ufungure mfata umuneke nkurya mpagaze ati ariko wakwicara ntoya ntimureka ngende natinyaga ko wenda yamvamo nawe ungambanira bakamfata mukanya arambwira ati ariko ndi wansanze ku rusengero ni ati mu minsi yashize twafashe ibihe by'iminsi 40 dusenga Imana irambwira ngo nitegure umushitsi udasanzwe ati burya rero nagendaga ngo nze kukureba kwari kugira ngo menye iki Imana yavuganye nanjye kuko yari inyongoreye ngo ningende ndebe yarangije kumbwira ibyo njye nari nicaye kare yavuze ngo Imana yavuze nageze hasi ndavuga nti nzagwa hangaha Imana ukuboko kw'Imana kugaragarira muri byinshi bakundwa no kuba wabyutse ugatera intambwe ukuboko kw'Imana wakubonye kuba wabyutse ugafungura amaso ukabona reme yakarekuka ni ukuboko kw'Imana wabonye Imana ishimwe uko kwizera rero kwatumye urambura ukuguru ubyirirwanye byagushoboza no kubona n'ibyo utari bubone Imana ntihabwa icyubahiro rero aranjyanye muri dushe ndoga mpa imyenda mbona mpaye imyenda mishya Imana yamutegetse iyo ndeba abarokore b'iki gihe ubundi bunavaga nk'igisenyi ngaza ari kera muri cya kirokore cy'amavuta ngasanga abanyagatenga muranzi kera uko nzaza uko nzabiyemera uko nzagira ne ugasanga mwebwe muranzi nge ngasanga ugasanga ndi kwiyemera ahangaha kandi ndi kucyatsa mwe mubizi ariko none imbaraga zabaye nge abantu ntibagisenga ngo babaze Imana reka data Imana idutabare Imana ibagarure ibihe byanyu bibe nk'ibya kera hanyuma rero mu ncamake mbona ukuboko kw'Imana gutyo Imana indenze umusozi aho ngaho ni nabo bamperekeje bampa amafaranga y'iwabo yabashije kungenza ngenda iminsi 10 mu rukerera rwo ku munsi wa 10 nibwo nari ngeze ibunaga naho nafatiwe mbona nahageze nyuze za busanza mbona ngeze aho ngaho ndarwara mu kurwara kwanjye burwayi Imana ibundindiramo nkirira muri hopitali generali ya Goma nyuma yaho nahuye n'ibindi bibazo byinshi ariko mbona ukuboko kw'Imana na mbona Imana ingiriye neza inkuya aho hantu nagira ngo muri iki gitondo ugenda n'imbaraga z'Imana wumva ko ntaho Imana itagukura Imana nishimwe munsi birire mu ijambo twasomye nitumara dusenge ufite bibiliya aho ngaho nansomere umunsi w'ejo tuzasubira ducumburire ku gicumbi cyawe twari tugeze Imana idutabare Soma umurongo wa 50 w'igice cya mbere cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu cyaruka soma twumve naho uri hose uhasomere ndaba ndi kumva igice cya mbere umurongo wa 50 yego mubyeyi Gracias.
Ikimana igushaka wambwe iki gitondo iravuza ngo iyoroshye. Wirebera agakiza k'Imana. Wirebera ukuboko kw'Imana. Wirebera uko Imana igutabaye mu bitatanije. Wirebera uko Imana ije gukora umurimo muri Gatenga. Haleluya! Padre masaziro yawe uzabona ukuboko kw'Imana. Mwaguruke dusenge. Aya majambo gukomereze mu mirimo ugiyemo, aya majambo guha agaciro, aya majambo kubere amajambo meza, wiyoroshye mu mutima, wiyoroshye ukuri kose. Imana y'amahoro ije guhanagura marira yabarize, ntabwo uzahanagurwa yutarize. Imana izahembera umuntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze, ntabwo uzahembwa utakoze. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Ngushimiye ijambo ryawe muri iki gitondo, niriherekeze abantu bawe, iri jambo rigwire mu mitima y'abaryumvise. Umwuka wera akomeza akora igitangaza, imbaraga z'Imana zibane n'abakwizera mu mirimo yabo ya buri munsi. Ubabere Imana. Bari bafite ibibazo, ubabera igisubizo. Urwana intambara abantu bakubone. Ijambo ryawe rikomeze kwamamara. Yesu ni wamamare. Mugatenga uhindura amateka abantu bakubone. Iyi mitima yazindutse iki gihe mwami gushaka, yagizwe no kubona ukuboko kwawe kwiza. Mana ubagirire nk'uko basabye. Haza kwifuza kwabo. Bafite ibibazo, basubize. Mu izina rya Yesu. Dukubise imbaraga z'abadayimoni, dusenye inyubako zose za Satani. Ibyo Satani yubatse turabirimbuye. Do brere ziminiya sinegreri zivo dreri. Turagushimiye igitondo kibi cy'umugisha. Amahoro yawe aganza abakwizera. Ubane natwe utuzengurutse ukuboko kwawe kwiza.
utubundi chiza mahema yo mwijuru icyubahiro kibi cyawe tugukomeye mu mashi tutahanye imbaraga zo kwizera zirabasha kudushigikira mu izina rya Yesu Kristo amen.